ari ku murongo wa telefone. Eh? Olivier. Oui. Turi live muri studio muri News Lab. Turagusuhuza ndi kumwe na mugenzi wanjye To. Yego. Amakuru Olivier. Ni sawa. Komera cyane. Ukomeye cyane To. Hanyuma Olivier, mbere yuko wenda Teo mushuti wawe akubaza ibibazo bitandukanye, banze tubwire ku murongo w'urugamba byifashe bite mu burasirazuba bwa Kongo. Ubona ku murongo w'urugamba rero nta mpinduka ziriho, utitaye ku makuru mwa mwabonye nyine ku mbuga nkoranyambaga z'abantu ba Muyaya bavuga ngo yigaruye aha muri Masisi aha muri Teto ya Rucuru, aya nta mpinduka ni ntuza ni propagande ziriho. Nagerageje gukurura amakuru avuye kuri tele, nta hantu bigeze bafatana hamwe. Yego Olivier, hari ikintu adashaka kukwibariza utubazo tubiri. Hari amakuru yagaragaye ko General Makenga noneho yagiye ahagaragara asura abaturage, uratubwira aho yasuye abaturage byari byifashe gute? Ese Makenga, General Makenga ubu baramufata gute abanyekongo bo mu bwoko bwose butandukanye? Icyo ni ikibazo cya mbere. Reka banze agisubiza ariko. Oya, ndamubariza icyarimwe bibiri. Noneho cya kabiri urabisubiza rwose witonze umeze neza. Noneho ikibazo cya kabiri ni iki ngiki? Hari abavuga ko ubu hari gahunda rwose yuko habaho leta ya Kivu. Mu gihe haba hamaze gufatwa Kivu y'Amajyaruguru n'iy'Amajyepfo, Corneille Nanga nabo bafatanyije M23 n'abandi batandukanye, hari gahunda yo gushyiraho leta ya Kivu. Utubwire koko iyo mirongo migari irahari, ubidusobanurire ibyo bibazo biri. Bwana Olivier, urabyibuka? Bidusobanurire. Hera ku cyambere. Yego. Reka mbere ku cyambere. Yego. Makenga nibwo nubwo ho ngo yagaragaye, ntago wundi nta nubwo yihisha ariko. Muri izi muvuma za rebelio, abagabo bakuru b'ingabo nibo bashakishwa cyane. Bivuze ngo habaho uburyo bw'ucunga umutekano bwihariye, ari niyo mpamvu utajya umubona mu bintu byinshi birebana na politike, aba afite aho yibereye ariko akagira uburyo akora aho n'abo bananga bagapanga ibyabo, ariko niba ibintu bibaho kadiri politike ntabigemo cyane, akaba yicunganyirwa n'ibireba n'urugamba. Ntabwo yabona abaturage, yajyanye na Nanga mu gusa ibikorwa remezo birimo bikorwa muri mu gace bigaruriye. Icyo ni icya mbere. Yego. Icya kabiri kivuga cya leta ya Kivu, ntabwo nkibureba ngo nkibonemo Corneille Nanga. Corneille Nanga ntabwo akomoka muri Kivu. Aho akomoka muri Hozayire. Hozayire ubwo ni ibice biri hejuru ya Kisangani bihana imipaka na Ntuza, ubwo na za Uganda na za Sudani, ubwo na South Africa aho ngaho ni hejuru iyo ngiyo. Ntabwo Corneille Nanga ariwe waza kudekara. Oya, ntabwo mvuze ko ari Corneille Nanga. Muri rusange hariho iyo gahunda yuko habaho leta ya Kivu. Niba ufite amakuru wabidusobanurira. Nicyo yarageze cya kabiri. Kuri aho bigeze. Yego. Aho bigeze ubu ngubu ntabwo nshobora kukubwira ngo iriho kandi Kivu irimo agiye itarabohorwa. Ahubwo nimba leta ya Kisekedi yaravuze ko itazigera iganira na M23 kandi bigaragara ko M23 ibarusha imbaraga, igenda ifata ibice kandi bicibohoye n'ubundi bibaho nk'ibiri mu yindi leta. Reka dutegereze aho izafata. Bazafata hepfo bazahomeka ku bice bya Kivu y'Amajyaruguru, ariko ntago nava kuri iyo kigambiriwe uyu munsi, kandi n'undi hakiri urundi rugendo rwa liberasi igikomeje. Noneho iyo tubwira ngo M23 irarusha ingufu leta cyangwa abasirikare, ubihera hehe? Tubwira impamvu zifatika zigaragaza ko M23 irusha ingufu leta ya Kinshasa iyobowe na Tshisekedi mu rwego rwa gisirikare. None se inyeshyamba zaturutse Bunagana zikaza zikagera hano muri Sake, zikaba zigatambika zigafata Masisi yose, zigatambika Rushoro, zigazigana Kanyabayonga, ingabo za leta zari he? Nimba bafite imbaraga kuki batazisubiza ngo bazirukane?
Bwana Olivier ejo watubwiraga ko icyafashwe nka kudeta yaburijwemo muri Congo byari nka filime cyangwa se sinema hari amakuru mashya arebana niyo kinamico cyangwa se cyafashwe nka kudeta yaburijwemo cyangwa kuri ubu ngubu urabivugaho icyo urabibona gute amakuru mashya ni bya binundi bisanzwe byo bari bagaragaje ko uriya nimba ari Kesa Maranga ngo n'ubundi yari yabonekeza Gatolika nibyo nibya gushaka buke misere ngo yarege muri kigali buke misere ngo nizi gitambo ni ugushaka kwa wabyegeka ariko yego hari ibibazo byane abantu byagoye gusobanura abantu bagabye igitero kwa Vitali Kamere bica abapolisi bamurindaga hasigara umupolisi umwe Vitali Kamere ntago bamwishe nigeza namukoraho kandi baranigendeye inyuma y'imirwano mu giterane ahita yigira mu giterane muri konseri ni konseri ntago ari giterane ni konseri ya gospel bagiye mu Stade de Martyrs yego wacu giterane ni konseri ubundi aha ibyo bivuye kwa Vitali Kamere bivuye kwa Vitali Kamere bagiye kwataka kuri presidence ku muryango ntibigeze barwana barabakingura umuryango barinjira bakora declaration kuri presidence bifata video ubwo wavuga ngo ni kudeta none se bari abantu bafashe bari guhunga bajya kwambuka bajya muri Congo Brazza bashaka wavuga ko ari ikinamico nawo ngo iki kuvuga ngo ni ikinamico ntibivuze ko bayamaye muri iriye zira kope wenda waru abari babiza aribo barashwe abasigaye akara eshantiyo kwerekana kandi nkubwire ngo leta ko gushyirwaho nacyo ni ukareye utuntu dutuma abantu barangara tumaze ibyumweru bibiri turangajwe n'ibyabereye mu nkambi ya Mugunga aho bombe yaguye ikica abaturage sibyo kandi amakuru ahari nuko ari FARDC irashemo abantu urwego rwo gushyingura abaturage babigira barayiporotiza cyane birakomeye tumara ibyumwe bibiri turi muri ibyo bintu tugiye muri bya kudeta bigiye gutwara ikindi cyumweru sibyo sibyo ngo bitatu bukuye kwezi kora kutagiye nabo ngo ngumare kwegerwa yuko nta guverinoma bafite amafaranga yose ngengo y'imari yose iri muri presidence iyo nta guverinoma ihari bivuze ngo minisitiri w'imari adahari amafaranga yose ngengo y'imari iba iri muri presidence ibi byose atoye baba babyibagiwe ariko kurusha ibyo ngibyo n'ibi ngibi ni imari kimwe bigapfa burakareye ibindi none se Olivier gusesengura ugakurikirana ibintu byo mu burasirazuba bwa Congo no muri Congo muri rusange nyine urabona ibintu bigamije iki biragana hehe dusoza dusobanurira uko ubibona noneho ngiye kuri cyo bita global twa turi mu detail muri rusange muri rusange kigamijwe ya abantu bari mu vento ntubare nane ya leta ya Congo ubonaho biganisha Congo igiye izacibwamo ibice ibice irimo ibihugu nka bine urabona balkanisation ishoboka abana iri kuri phase finale nibyo nose kivuye mu nyarwanda yagiye ni bihe sobanura neza aho hantu kuko bya biteye ubwoba kivuye mu nyarwanda yaragiye yagiye he bwana mu film yigaruriye na Mventura kandi ntago izagaruka okay Mventura iri muri projet gushyira ubuyobozi ibikorwa remezo gushyira uburyo abagabo n'abakadere politike bagera ku gihumbi cyangwa wadusobanuriraga cyagiye abaki abakadere politike abayobozi mu rwego rwa politike ni bagomba kuba mu bagitifu ubuyobozi guhera hasi kugeza n'urwo hejuru imigrasiyo inzego z'iperereza nka za NSS ndetse no mu kazi gasanzwe nyine k'imisoro n'ibiki byose ubwo rero tubwira urwego rumwe ngo ni Kivu y'amajyaruguru y'amajyepfo na Mventura yigezemo twirwana we fashe ikindi gice urumva ko nakubwira ikindi utubare ko Congo nta mbaraga ifite zo kuzahanga kurwana urugamba rwo rwa gisirikare kavuze ko itazigira ica na Mventura ngo baganire ni iki kindi se ako ntago wenda teho barasa ntaga byumva arakumva niba kisegede atsindwa akaba atateze kuzaganira ni iki gitegerejwe ariko utubwiye ibice bibiri
harabura ibindi bibiri ibyo byaba ari ibihe kuko waruvuze ko Kongo ishobora kugabanywamo nakubwiye ngo ari ibice babara Kivu bakabara Katanga nayo bintara yego Katanga yo ifite n'ibendera ryayo yigeze no kubaho kugera leta muri 63 kugeza 33 no Katanga iyo nta kibazo ifite nta mirwano ikeneye bo ni declaration gusa hagoranye ibice bindi bihari nimba koloniye nanga mubona muri areguhana hano muri Nord Kivu na Sud Kivu atakomoka nuko nafite liberasi yo kuzaribura igice cy'iwabo Olivier niba nta kindi watubwira reka tugushimire nta kindi rwose naho ngaho niko bimeze tugeze turebe ibindi bizabigezwe hejuru yego urakoze cyane bwana Olivier nawe murakoze yego Olivier arakoze akurikirana ibibera mu burasirazuba bwa Kongo cyane hari aba nariyo muri za press conference mu biganiro bihuza M23 n'abanyamakuru cyane izindi nzego amakuru aduha tuba tuyizeye ku kigero cyo hejuru cyane rwose